Murakaza neza kuri YouTube channel ya John Kelly. Uyu munsi tugiye kuganira kuri Kim Jong Un. Ubundi Kim Jong Un ni perezida wa Koreya y'Amajyaruguru. Ubundi Kim Jong Un afite imyaka 41, afite umugore, uyu ni umugore we bamwita Ri Sun Ju. Afite umugore, afite n'umwana. Uyu mugore we, uretse mbere yo gushakana na Kim Jong Un, yari umuririmbyi, ubu ngubu ni First Lady wa Koreya y'Amajyaruguru. Akaza n'umwana we, uyu mwana bamwita Kim Jong E, umwana wa perezida wa Koreya y'Amajyaruguru n'umugore we Ri Sun Ju.